Ururimi rw'amarenga rwatangiye gukoreshwa ku isi ahagana mu mwaka w'1755 bigizwemo uruhare n'umupadiri w'umufaransa witwa Charles Michel Dorepe. Ibi byabaye nyuma y'uko ashinze ikigo cy'amashuri ku bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, maze ahuriza hamwe ibimenyetso yabonaga ku mihanda y'i Paris n'amarenga atandukanye abanyeshuri be bari bavanye mu miryango yabo. Ibyo byose ahuje n'urutonde rw'inyajwi n'ingombajwi byakoze ururimi rwa mbere rw'amarenga ku isi nzima, amarenga ya kera y'Amafaransa. Uko imyaka yagiye ishira, amahanga yagiye yakira urwo rurimi ruhuza abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, ndetse ruza kugera no mu Rwanda. Mu Rwanda habarizwa abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga barenga 33,000. Aba ihererekanyamakuru ryabo rishingiye ku buryo bwuzuye kuri ururimi rw'amarenga. Ariko se reka dusubize amaso inyuma turebe icyo ururimi rw'amarenga rumariye abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Ururimi ni ingenzi mu mibereho ya muntu kuko rumufasha gushyikirana n'abandi, rukamufasha guhererekanya amakuru, ndetse rumufasha mu kwidagadura ndetse no mu gusabana n'abandi. Mu by'ukuri umwana ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga iyo abashe kwigishwa mu rurimi rwe kavukire ari rwo rurimi rw'amarenga, bimufasha gukura neza ndetse bikazanamufasha kugera kuri byinshi. Umwana ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga akwiye kwigishwa mu rurimi rw'amarenga. Impamvu umwana ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga agomba kwigishwa mu rurimi rw'amarenga, ni rwo rurimi rwe kavukire, ni rwo rurimi yiyumvamo kurusha izindi zose, kandi ni ururimi rwamufasha kugera ku iterambere nk'undi wese wize mu zindi ndimi. Blessing ni umwana ufite imyaka 4. Yavutse mu muryango w'ababyeyi badafite ubumuga bwo kutumva cyangwa kutavuga. No kuvuga ko mu muryango we nta muntu n'umwe wari uzi ururimi rw'amarenga. Ese byari byifashe bite mu mikurire ye? Namenye ko umwana wanjye afite ubumuga bwo kutumva afite umwaka n'igice. Cyatumye mbimenya nuko namuhamagaraga ntahindukire, nkagerageza gukomangira ibintu inyuma ye ntakurikira amajwi, namukomera amashyi nabwo nkabona ntari kubyumva. Nahise nihutira kumujyana kwa muganga, bambwira yuko afite ubumuga bwo kutumva. Mu bisanzwe mu rugo ntago turamenya ururimi rw'amarenga neza. Nk'ababyeyi turagerageza tukamwereka icyo dushaka kumutuma, gusa biba bigoranye, ariko ufata nk'ikintu ushaka kumutuma ukakimwereka akagenda akakizana. Kumenya ururimi rw'amarenga hakiri kare ni ingenzi cyane mu mibereho y'umwana ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Uyu ni Munana Samuel. Kuri ubu ni umuyobozi w'ubumwe nyarwanda bw'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Aha aratubwira icyo kumenya ururimi rw'amarenga byamwunguye. Mu rwego rwo kugira ngo umukobwa we azagira ahazaza heza, umubyeyi wa Blessing yari icyo yakoze. Blessing ubu ngubu yagiye mu ishuri, yiga mu kigo kirimo abandi bana bafite ubumuga nk'ubwe bwo kutumva no kutavuga, kandi yigishwa mu rurimi rw'amarenga. Aho yatangiriye ishuri asigaye ari umwana ukerebutse, asigaye ava ku ishuri akatubwira ibintu mu marenga bitandukanye na mbere. Bimwe twamwigishaga by'amarenga atari aya nyayo, baraza akatubwira amarenga y'ukuri, bimwe natwe tukagenda tubyigiraho. Ikindi byamufashije, mbere wabonaga
ameze nk'uba mu isi ya wenyine, ariko aho yaboneye abandi bana mbese ubona yarabashije kwisanga muri sosiyete n'abandi. Mu rwego rwo kugira ngo abana bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bazagira ahazaza heza, hari icyo ababyeyi babo bakwiye gukora ndetse no kwitaho. Ikintu nabwira ababyeyi bagenzi banjye bafite abana bafite ubumuga bwo kutumva nk'ubwa buresingi, cya mbere ni ukukunda uwo mwana nk'abandi. Ikindi ni ukumugirira icyizere, bakamuha amahirwe nk'ayo baha abandi bana, bakamujyana mu ishuri ku gihe, kuko nabonye bifasha. Ngendeye nko ku rugero rwa buresingi, byaramufashije cyane. Iyo ndebye mu mikoro ye mwarimu aba yamuhaye, mba mbona bisa nk'iby'abana biga mu rurimi rutari urw'amarenga, bityo nkaba mbona ahazaza ha buresingi ari heza nk'undi mwana wese udafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, binyuze mu ishuri yigishijwe ururimi rw'amarenga, kuko ari rwo rurimi rwe karemano. Kumenya ururimi rw'amarenga hakiri kare ni inkingi ya mwamba mu buzima bw'umwana ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga.